amakuru yitabwa muri yombi ry'umunyemari Kabuga Felician wataba muri yombi hakekwaho uruhare muri genocide yakorewe abatutsi mu 1994 yatangiye gucicikana mu masaha ya mu gitondo kuri uyu wa gatandatu. Felician Kabuga a été arrêté tôt ce matin. Il est considéré comme le financier du génocide mené au Rwanda contre les Tutsis. The most wanted man in Rwanda and suspected genocide mastermind Felician Kabuga has been arrested. Felician Kabuga, the man accused of financing the militias that massacred 800,000 people in 100 days during the Rwandan genocide. Felician Kabuga, um dos fugitivos mais procurados pelo genocídio do ano de 1994 em Ruanda, foi preso neste sábado em Paris. Felician Kabuga, whichever way we look at it, is not a household name, but for criminal prosecutors all over the world, this is about as big a catch as you could ask for, isn't it? Tell us more about him. Buri gifite itangiriro kigira iherezo. Umugani mu Kinyarwanda cy'umwimerere nawo ukagira uti amaherezo y'inzira ni mu nzu. Kuva ku bucuruzi bw'igiconco kugera ku bukungu bumwicazanya n'abakomeye, ubwamamare n'icyubahiro bidasanzwe byamuhesheje kugena uko ibyemezo byinshi mu gihugu byafatwaga. Izina rye ntirizibagirana mu mateka y'u Rwanda. Gusa ikidasanzwe kandi kitanejeje ni uko rizahora ryibukirwa ku kibi cyagejeje u Rwanda mu icuraburindi ryasize Abatutsi basaga miliyoni bamba ubuzima bazizwa uko baremwe. Umwite Kabuga Felician cyangwa se Felician, umucurabwenge, umuterankunga ntagereranywa mu mugambi wa genocide yakorewe Abatutsi kuva muri Mata kugera muri Nyakanga 1994 mu Rwanda. Tariki ya 16 Gicurasi 2020, nyuma y'imyaka 26, ukwezi kumwe n'iminsi 11 genocide yakorewe Abatutsi itangiye, ariko ikaza guhagarikwa nyuma y'iminsi 100, umwe mu bayiteguye bakanatera inkunga ikomeye ishyirwa mu bikorwa ryayo yatawe muri yombi. Kabuga Felician ushinjwa uruhare rukomeye muri genocide yafatiwe mu Bufaransa nyuma y'imyaka 26 ashakishwa ngo aryozwe ibyaha ashinjwa bifitanye isano na genocide yakorewe Abatutsi mu 1994. Kabuga Felician w'imyaka 84 yafatiwe mu gace ka Anier-sur-Seine hafi y'umujyi wa Paris. Ubushinjacyaha bw'u Bufaransa bwatangaje ko kuri uyu wa gatandatu tariki ya 16 Gicurasi 2020 mu Musesa ahagana saa 12:00 aribwo habaye operasiyo yo guta muri yombi Kabuga hagendewe ku makuru yari amaze iminsi akusanywa. Hasakwa inyubako iherereye mu mujyi wa Paris n'ahandi hantu mu nkengero zayo bigizwemo uruhare n'abajandarume bo mu biro bishinzwe kurwanya ibyaha byibasiye inyoko muntu n'indi mitwe ya jandarumori. Kabuga Felician ni umugabo wamenyekanye nk'umunyemari ukomeye wihishe mu bihugu byinshi ariko ntafatwe kugeza ubwo bamwe babihuza n'uko bamugeragaho agahita abura, nyamara ari ukubera ruswa yabaga yatanze abakamutaye muri yombi bakaba aribo bamufasha gutoroka. Inzego zitandukanye zirimo ubutabera bw'u Rwanda, Polisi mpuzamahanga Interpol, urugereko rwasigariyeho urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwashyiriyeho u Rwanda na Yugoslavia n'izindi nzego zakoranaga amanywa n'ijoro ngo kabugana ba ruharwa abandi bagize uruhare muri genocide batabwe muri yombi. Abanyamerika bari baremereye guhemba miliyoni 5 z'amadolari umuntu uzafata cyangwa agatanga amakuru aganisha ku kumufata. Kabuga ni umwe mu bakekwaho ibyaha bashakishwa kurusha abandi ku isi. Izina rye ku rutonde rw'abahigwa na Polisi mpuzamahanga Interpol ryari riri mu ibara ritukura. Kabuga n'ibindi bikomerezwa byari mu butegetsi bwa Juvenal Habyarimana bahigwa bukware ku byaha birimo genocide, ibyibasiye inyoko muntu, gushishikariza abandi no gukora genocide. Polisi mpuzamahanga igaragaza Kabuga nk'umugabo mugufi ufite metero 1.67, wavutse tariki ya 19 Nyakanga 1935. Uyu mugabo azwiho kuvuga neza indimi zirimo Ikinyarwanda, Igifaransa, Ikidage ndetse n'Icyongereza. Kabuga umuherwe wiyegereje ingwe agahagarikirwa nayo. Amateka y'uyu mugabo ni maremare. Kumenya Kabuga neza biratuma umuntu asobanukirwa uburyo umugambi wa genocide yakorewe Abatutsi wanogejwe neza, ukanaterwa inkunga n'abahezanguni barimo na wubwi guhera mu myaka y'1990. Kabuga Felician yari umucuruzi ukomoka ibyumba mu majyaruguru y'igihugu. Ibice byakomokagamo ibindi bikomerezwa by'icyo gihe, aho akomoka ubu ni mu karere ka Gicumbi, umurenge wa Mukarange, akagari ka Gatenga, umudugudu wa Nyange. Mu myaka y'1990 Kabuga yari umucuruzi ukomeye mu gihugu. Uyu yaravugaga ari kijyana mu butegetsi bwa Perezida Juvenal Habyarimana. Ni umutunzi wari utunze hegitari 350 z'icyayi n'uruganda rukora ifu y'ingano. Yari umushoramari wubaka inzu zigezweho i Kigali. Inyubako ye yo ku Muhima niyo yagombaga kuba shopping mall ya mbere mu Rwanda. Iyo nyubako yari kuba iherereyemo hoteli y'ibyumba 120, ibiro 80 n'ihahiro ryagutse. Yubatse indi nzu nziza i Remera yari ifite piscine. Iyo yibanagamo n'umuryango we w'abana 11.
abanyarwanda bavuga ko uhagarikiwe n'ingwavoma Kabuga nawe ibyo yakoraga byose ingwe yabaga imuri iruhande kuko yari yarahanye igihango gikomeye nayo uyu munyemari yari yariyegereje benshi mu bantu bari bakomeye mu gihugu ahereye mu miryango yabo abakobwa be babiri bari barashyingiranywe n'abahungu ba Perezida Juvenal Habyarimana abandi bakwe be babiri bari abantu bakomeye mu gihugu barimo Augustin Ngirabatware wabaye ministre w'igenamigambi guhera mu 1990 kugeza mu 1994 n'undi witwa Fabien Singaye uyu Fabien Singaye yari umunyamabanga wa kabiri muri ambasade y'u Rwanda mu Busuwisi yari intasi ya leta ya Habyarimana ishinzwe gucungira hafi abatutsi batavugaga rumwe na leta babaga hanze aba bateguraga gutaha mu gihugu cyabo ku ngufu Kabuga yakomeje kwiyegereza yango yari imuhagarikiye ubwo umukobwa we witwa Winnie yarongorwaga n'umunyamabanga mukuru w'interahamwe Eugene Mbarushimana ku giti cye kandi Kabuga yafatwaga nk'umujyanama wihariye wa Perezida Juvenal Habyarimana mu bijyanye n'imari ibyo bikomerezwa byose by'ingoma byari byibumbiye mu gatsiko kiswa kazu kari kayobowe n'umugore wa Perezida Habyarimana Agatha Kanziga kagizwe n'abasirikare bakuru abategetsi bakuru abacuruzi n'abayobozi b'amabanki bake akazu mu mugambi wa jenoside mu kazu niho hagiye hanogerezwa imigambi y'uburyo bwo gutera inkunga intambara yo kurwana na FPR Inkotanyi iyi yari yaratangije urugamba rwo kubohora igihugu ni intambara yari ihenze kandi isanduku ya leta yarasaga n'irimo ubusa dore ko byahuriranye n'ubukene igihugu cyari gifite impanuka ry'ibiciro n'intambara y'ubutita yari iri kurangira ku isi leta nta mafaranga yari ifite ahubwo yari iri ku gitutu cyo gushyira mu bikorwa imyanzuro yari yarafatiwe n'ikigega mpuzamahanga cy'imari FMI cyari cyemeye kuyiguriza mu myaka itatu gusa amadeni ya leta y'u Rwanda yari amaze kuva kuri miliyoni 500 z'amadolari ageze kuri miliyari y'amadolari nta kundi guhitamo Habyarimana na leta ye bari bafite kutari ukwemera amabwiriza y'abaterankunga mpuzamahanga n'ibihugu bikomeye yo kwemera politiki ishingiye ku mashyaka menshi amafaranga ya FMI yazaga afite inzego agomba kujyamo zihariye ibyo byabangamiye leta kuko yifuzaga amafaranga menshi ajya mu gisirikare akifashishwa mu kurwanya intambara byatumye akazu gategura undi mugambi kagafata ibikoresho cyangwa amafaranga yaje agenewe ibindi bikorwa kakabijyana mu gisirikare urugero ni nk'iyo minisiteri y'ubuzima yabaga yatumije imbangukiragutabara zahabwaga minisiteri y'ingabo cyangwa minisiteri yo gutwara abantu n'ibintu yatumiza imodoka zikajya mu ngabo abari abaterankunga ba leta baje kumenya ayo makuru barasakuza batera hejuru ariko ntibyagira icyo bitanga Pierre Galland wahoze ari umusenateri mu Bubiligi avuga ko mu 1992 mu mafaranga leta yinjizaga ku mwaka igisirikare cyakoreshaga asaga 50% arenga kimwe cya kabiri cy'umutungo wose w'igihugu yajyaga mu bikorwa bya gisirikare ibi nta gihugu cyatinyuka kubikora nubwo cyaba gifite ubukungu bukomeye ku rwego ruhanitse akazu kashatse ubundi buryo bwo gutera inkunga no gushakira ibikoresho interahamwe bayobye imisoro ku byinjiye mu gihugu ubwo Galande yakoraga igenzura kuri konti za Banki Nkuru y'u Rwanda mu 1997 uwahoze ari umuyobozi mukuru ushinzwe gasutamo yamusobanuriye uburyo akazu kari karashyizeho burimo ko hari agace gato k'ikibuga cy'indege katakorwagaho kari kagenewe gucishwamo ibicuruzwa bitanyujijwe kuri gasutamo abo mu muryango wa Perezida Habyarimana barimo umugore we na muramu we nibo bari barashyizeho ako gace nibo bakaga imisoro ibyo bicuruzwa hanyuma bakabijyana ku isoko gushakisha amafaranga azakoreshwa mu guha ibikoresho interahamwe abagize akazu batangiye no kwinjira muri sosiyete z'ubucuruzi bashakisha amafaranga yo gutera inkunga interahamwe leta yagenzuraga bya hafi inzego zikomeye nk'ingufu gutwara abantu n'ibintu amabanki n'ibindi nta na kimwe cyakorwaga kitazwi n'ishyaka MLND ryari ku butegetsi guhera mu 1992 Kabuga afatanyije n'akazu batangiye kwinjirira sosiyete za leta bagamije kunyereza amafaranga ku nyungu zabo bwite mu zo bahereyeho harimo uruganda rwakoraga ibibiriti rwa Sorwari rwakoreraga i Butare ku itariki ya 13 Gashyantare 1992 Alphonse Higaniro wahoze ari minisitiri wo gutwara abantu n'ibintu akaba umwe mu bagize akazu yagizwe umuyobozi mukuru wa Sorwari uyu Higaniro umugore we yari umukobwa w'umuganga bwite wa Perezida Habyarimana Higanira akigera muri Sorwari ibaruramari yararihinduye hari igice cy'ibyakorwaga na Sorwari yafashe akajya biha abacuruzi baranguza bakabitwara bishyuriye kuri sheki zitazigamiwe abo bacuruzi barahindukiraga bakaranguza n'abandi bacuruzi badandaza ariko abo ba kabiri bo bakishyura amafaranga ayo mafaranga avuyemo yarakusanywaga akajya kwifashishwa mu guha imyitozo interahamwe Kabuga Felicien ubwe niwe watumije toni 25 z'imihoro ndetse atanga akanyabo mu gutangiza umuyoboro ukomeye wifashishijwe mu gukangurira abahutu kurimbura abatutsi LTLM mu by'ukuri inkotanyi zizashyira
ibyo birumvikana ko bizashyira zikarangira rwose muri iki gihugu urebye ko zipfa wagira ngo zirazuka ariko zo ziribeshya ngo zirazuka ariko ntabwo zizuka zirashyira zirashyira buhoro eriteremo na kwa minisitiri ivuga ibiriho ivuga kandi nacyo twayishyiriyeho kugira ngo ijye isobanurira abaturage igice cya mbere cy'inkuru z'uruhererekane ikinyamakuru Le Monde cyise Kabuga Félicien le grand argentier des massacres ivuga ko interahamwe leta yaje gusanga zidahagije ku mugambi wa genocide ushyirwe mu bikorwa hari hakenewe igikoresho kibafasha gukora ubukangurambaga mu baturage ni isomo ryari ryaravuye mu igerageza rya genocide yabereye mu Bugesera mu ijoro ryo kuwa kane rishyira kuwa gatanu werurwe 1992 uwo munsi amagana y'abatutsi yishwe n'abaturanyi nyuma y'ubukangurambaga bwari bwakozwe na Radio Rwanda nyuma yo kubona akamaro ko kwifashisha radio mu bukangurambaga mu 1993 Perezida Habyarimana yashyigikiye umushinga wo gutangiza radio yigenga yagombaga gukwirakwiza amatwara y'abahezanguni b'abahutu yari amaze kumenyekana nka Hutu Power aha niho Félicien Kabuga ku giti cye yagize uruhare rugaragara mu ishingo ry'iyo radio yiswe Radio Télévision Libre de Mille Collines Habyarimana na Kabuga ni bamwe mu bari abanyamigabane bakuru b'uwo mushinga ubwo RTL mu yashingwaga Kabuga yatanze 500,000 by'amafaranga y'u Rwanda ndetse ikimara gutangizwa niwe wabazwaga imikorere yayo ya buri munsi nka perezida wayo Ferdinand Nahimana we yabaye umuyobozi wayo mu gihe Jean Bosco Barayagwiza yabaye umuyobozi wungirije Nahimana na Barayagwiza bo muri iki gihe bahamijwe ibyaha bya genocide usibye gutanga amafaranga ku giti cye Kabuga Félicien yagiye gushaka n'indi nkunga mu mahanga yo gushinga ino radio na televiziyo byakoreshejwe mu kubiba urwango mu Banyarwanda ingingo y'imari yo gutangiza RTLM yakusanyijwe icyo gihe yasagaga 450,000 by'amayero ubaze mu mafaranga y'u Rwanda ubu ni miliyoni zisaga 450 iri ni ishyingo rihagije umushinga wa radio na televiziyo rutwitsi bitangira intambogamizi mu kanya nk'ako guhumbya iyo radio yari imaze kuba ikimenya bose biturutse ku ndirimbo zigezweho yatambutsaga n'abashyushya rugamba bayo bari intyoza mu gukwirakwiza urwango bashishikariza abahutu kwanga abatutsi noneho zankotanye zanterefonaga zagiye he awa zigomba kuba zarashize inga twiririmbire muze twishime nshuti inkotanyi zashize muze twishime nshuti yewe imana ntirenganya Kabuga yongeye kwigaragaza mu mugambi wa genocide ajya kugura amatoni y'imihoro byari mu gushyingo 1993 icyo gihe sosiyete ya Kabuga yinjije mu gihugu toni 25 z'imihoro ivuye mu gihugu cy'Ubushinwa nyuma muri werurwe 1994 agura indi mihoro igera ku 50,000 ubwo genocide yatangiraga ku mugaragaro tariki ya 7 Mata 1994 Kabuga w'ibyabaga ntibyamutunguye kuko umugambi wari waranogerejwe mu kazu yabarizwagamo yafashe umuryango we harimo n'umugore we wari umututsikazi abahungishiriza muri ambasade y'u Bufaransa aho abandi bategetsi bakomeye b'icyo gihe bahungishirije imiryango yabo nyuma y'iminsi itanu ingabo z'u Bufaransa zahungishije imiryango y'ibyo bikomerezwa ziyijyana i Burayi naho Kabuga we kuva ubwo atangira kwihishahisha mu bihugu bituranye n'u Rwanda Kabuga Félicien yanyuze henshi ari nako yihishahisha ibikorwa byo guhiga gukora ibikomerezwa byagize uruhare muri genocide yakorewe abatutsi barimo na Kabuga byakozwe kenshi ariko bagacika mu buryo busa n'amayobera urugero ruzwi cyane ni Operation Naki yakozwe i Nairobi muri Nyakanga 1997 yafatiwemo abahamijwe uruhare muri genocide barimo Jean Kambanda wabaye minisitiri w'intebe Pauline Nyiramasubuko wari minisitiri w'umuryango n'uwitiranyijwe n'umuhungu we Arsène Shalom ntaho bari umunyamakuru Hassan Ngeze Colonel Gracie Kabirigi Aloyse Ntabakuze na Sylvain Nsabimana wabaye prefe wa Butare gusa itsinda ryari ryahawe inshingano zo guta muri yombi Félicien Kabuga muri no Operation Naki ryageze aho bari babarangiye basanga inzu yera kandi amakuru y'ibanze yarerekanaga ko yagombaga kuba hari ubwo Operation Naki yakorwaga Félicien Kabuga ufatwa nk'umwe mu baterankunga ba genocide yabanyuze mu myanya y'intoki binugwanurwa ko hari uwamuhaye amakuru ko agiye gufatwa agahita nyerera muri Kamena 1994 nibwo Kabuga yerekeje mu Busuwisi asaba ubuhungiro ariko yaje kwirukanwa muri icyo gihugu ahita yerekeza muri Kenya nk'umuntu ufite ubutunzi
Kabuga yakomeje kwihishahisha ndetse anigura akoresheje amafaranga ye agatangaza ruswa n'ibindi bitandukanye ari nakakoresha passport mpimbano yanyuze mu bihugu birimo Budage Ububiligi Congo Kinshasa no Bufaransa ku buryo mu bihugu byose yanyuzemo mu makuru amaze imisa kusanwa yahurijwe hamwe birangira afatiwe mu Bufaransa na nyuma ya operation aki hagiye habaho uburyo bwashoboraga gusiga Kabuga Felician afashwe muri mata 1998 abagenzacyaha ba TPIR bamenye ko yihishe na Nairobi muri Kenya harimo inyubako zimwe zari zamwishywa wa president Daniel Arap Moi byaje no kuvugwa ko Kabuga yagiye agaragara mu ruhame harimo ku mugabane wa Aziya mu 1998 n'igihe yari ari mu rugendo anyuze mu Bubiligi mu mwaka w'2000 mu 2002 hari abantu babiri babwiye ambasade ya Amerika i Nairobi kubamenya aho Kabuga aherereye FBI n'izindi nzego zitegura kumufata ariko ntibamubona nyuma haje kuboneka imirambo yabo bagabo bishwe inyungu za politiki n'ibikorwa bya ruswa byakunze gushyirwa imbere mu bikekwa ko byagiye bituma Kabuga adafatwa guhera mu 1994 jenoside irangiye kugeza kuri iyi tariki ya 16 Gicurasi 2020 atawe muri yombi mu ruzinduko yagiriye muri Kenya ubwo yari akiri senateri tariki ya 28 Kanama 2006 Barack Obama yashinje igihugu cya Kenya guha ubwihisho Kabuga kandi akurikiranyweho ibyaha n'ibirego ubuyobozi bw'iki gihugu bwateye utwatsi icyo gihe muri Kamena 2008 hari ikinyamakuru cyanditse ko Kabuga yari yihishe mu mujyi wa Oslo muri Norvège kandi ko yari ari gushaka uko yakwishyikiriza inzego za leta gusa ubuyobozi muri Norvège bwavuze ko ayo makuru ari ibihuha gushakishwa kwa Kabuga byageze aho birenga imitekerereze ya muntu kubera uburyo yagiye acika aho buragatunga afatwe bamwe banagize aho babiteramo urwenya bavuga ko iyo abashinzwe umutekano babaga bagiye kumufata yihinduraga injangwe cyangwa inyoni agacika nta wumuramutswe imwe mu nshuro yari agiye gufatwa ni mu 2010 atabarwa n'amafaranga yahaye Patrick Karegeya wari ukuriye ubutasi bwo hanze mu Rwanda aracika n'imikoranire yari yarahereye mbere ubwo Karegeya yafashaga abana ba Kabuga gusubizwa imitungo ya se mu 2011 ubushinjacyaha bw'u Rwanda bwavuze ko Colonel Patrick Karegeya yagize uruhare mu gusubiza imitungo abana ba Kabuga yari yarafatiriwe n'ubutabera abana babiri ba Kabuga Donatien Nshimyumuremyi uzwi nka Nshima na Serafine Uwimana baje mu Rwanda hagati y'ukwakira n'ukuboza 2003 bazanywe no kwisubiza imitungo y'umuryango wabo uwari umuvugizi w'ubushinjacyaha icyo gihe Alain Mukurarinda yatangaje ko mu 2003 Karegeya yasubije abana ba Kabuga imitungo ya se irimo inzu ebyiri ziherereye mu mujyi wa Kigali anabishyurira amafaranga y'icumbi rya hoteli agera kuri miliyoni 5 z'u Rwanda mu kwakira kwa 2010 inzego z'igisirikare cy'u Rwanda zashinje Karegeya kubangamira ibikorwa bya guverinoma ndetse n'umuryango mpuzamahanga bigamije guta muri yombi Felicien Kabuga uwari umuvugizi w'igisirikare cy'u Rwanda icyo gihe Colonel Jules Rutaremara na General Richard Rutatina wari umujyanama wa Perezida Kagame mu by'umutekano bavuze uburyo Kabuga yahaye amafaranga Karegeya nk'inyishyu yo kuba yaramuburiye agacika muri Kenya Kabuga akurikiranyweho ibyaha 7 birimo ubufatanyacyaha muri jenoside yakorewe Abatutsi gushishikariza mu buryo butaziguye no gukangurira rubanda gukora jenoside gushaka gukora jenoside umugambi wo gukora jenoside gutoteza no gutsemba byose bifitanye isano n'ibyaha byakozwe mu gihe cya jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda mu 1994 biteganyijwe ko uyu mugabo azurizwa indege akajyanwa mu Buholandi ahakorera urukiko mpuzamahanga mpanabyaha cyangwa se koherezwa arusha muri Tanzania ahakorera urugereko rwasigariyeho urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwashyiriweho u Rwanda